Nk'ibisanzwe ku munsi mbaye ijambo ryiza, ijambo ry'ubwenge, ijambo ryagira akamaro. Uyu munsi rero nkabanje nawe ngumabwira kandi kantu keza kagufasha muri buno buzima. Mu buzima tubanyemo n'abantu, ubuzima ukora ikintu cyiza abantu bakarakara, ubuzima ugera ku ntsinzi abantu babyishimire, ubuzima wacivinga ikintu cyiza cyane cyagira akamaro wowe ubwawe na sosiyete muri rusange, gusa nyine abantu ntibabifate neza. Uratsinda abantu bakarakara, wakunguka mu byo washoyemo abantu bakarakara. Nyine uyu munsi ugiye kubabwira akantu wakoresha nk'igikoresho cy'umutsinzi. Ijambo rya mbere kizabikubwira ko inzira urimo ari iya nyayo, uzatangira kuba successful nubona abantu batangiye kukuvuga, abantu batangiye kuguteraniraho, abantu batangiye kukwiga, ubona inshuti zitangiye kugushiraho. Yo aba ari beginning y'intsinzi ubutangiye. Buri inshuti zatangiye kugushiraho nuko urugendo watangiye rwari rwatangiye kubyara umusaruro. Ariko noneho sasa nyuma y'umusaruro iyo wabaye mwinshi, za nshuti zije noneho kukuryarya, urongera ukabona inshuti nyinshi cyane zirengeje za zindi zari zakuvuyeho ugitangira icyo wakoraga. Ariko nyuma y'igihe gito rwose, iyo umaze kugayininga cyane bakayibona, noneho haza inshuti mababi, za nshuti nyine ziza ari uko hari icyo wagezeho. Dore ukuntu bizagenda igihe uzaba uri gutangira cya kintu kizakubyarira umusaruro, ukuntu uzabigenza. Nubona batangiye kukuvuga, ubundi isi iba yatangiye kuguhatira kubasubiza. Kandi mu gihe isi yaguhatiye kuvuga, mu gihe abantu baguhatiye kuvuga, mu gihe abanzi cyangwa se abantu batakwifuza ibyiza baguhatiye kuvuga, intwaro ya mbere ni ugutuza ugaceceka, ntugire ikintu na kimwe utanga ngo gutanga explanation, kuko n'ubundi urirwa explanation ni wa muntu ukurwanya, wa muntu uzatsinda akarakara, wa muntu uzakumaraho abanza. Ibyo wamubwiye noneho ngo uri kumwisobanuraho, aragenda akabitangamo icyo bita nka opposite. Niba wete byagenze gutya biva bijyaha, we aragenda akava ko byavuye ahangaha biza ahangaha. Urumva ni ibintu bitandukanye kabisa. Niyo mpamvu buriya gutuza, guceceka, ukareka igikorwa kikivugira, icyo bita result zikivugira, ibyo nibyo bita kuba umugabo kabisa. Ijambo ry'umunsi ni iryo kabisa, nabageneye. Niba warikunze, niba abonye ari byiza, kora subscribe bya tuzabana no kundi munsi ubutaha ku kindi kiganiro kiza nk'iki ngiki gifasha ubuzima kabisa. Ciao.